Mukakarega Dativa ni umubyeyi w'umwana umwe akaba ari umuturage wo mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Ku isaha y'isaa 9:15 nibwo duhuriye mu mujyi wa Kigali azenga amarira mu maso nta kindi kimugenza ari ugusaba kurenganurwa ngo nyuma yo guterwa inda n'umupolisi witwa Niyongabo Emmanuel ngo nyuma yo kumutera inda ku myaka 17 y'amavuko kuvugwa kugeza na n'uyu munsi wa none aho yibarukiye umwana ngo habe nayo kugura igikoma yaba yaramuhaye ariyo mpamvu atabaza asaba ko yakagombye gukorerwa ubuvugizi akarenganurwa ndetse n'umwana akaba yahabwa ibimutunga. Ikibazo mfite nyifatanya na Niyongabo Emmanuel ni umupolisi akorera Kacyiru. Twabyaranye yanenda mfite imyaka 17 akimara kuntera inda amajije kuyihakana njya kumurega amajije kujya kumurega ambwira ati rero abayobozi barampamagara ambwira ati reka gufashe n'ubundi kujya kuregana bakamufunga nta kintu bizakumarira barangije kugira inda tuhita tubana kaje vuba twabanye mu kwa 12 ku itariki 11 tubana kaje vuba tumajije kubana akajya ataha nyine musaba yuko ko najya mu rugo kugira ngo mbone igihe cyo kubyarira nyine kubera yabaga mu kazi nabaga mu nzu ngenye n'agataha rimwe na rimwe arambwira ati nzagaruka nimara kubyara igihe cyo kubyara kigeze njya kubyara ko nabaga mu rugo majije kubyarirwa nabwo ati se umwana nago yabona ubwishingizi bwo kwivuza arangije arambwira ngo impuzu ubwishingizi ngo ninjye muri RSSB ndangije aramwinginga kujya kuduheme maya arayitwimanza Kacyiru headquarter kugira ngo baduheme maya arangije ahakana umwana avuga ko amwemera 50%. Ahubwo ati rero ngo ajya gupimisha amaraso atavuga ngo ndamwemera ngo nta mafaranga nifitiye ngo kwa ntarangamuntu nayo ntagafashe ngo kugira ngo ntu act de reconnaissance isohoke ngo nuko mba mfite irangamuntu nagiye gushaka irangamuntu kubera nyine ku irangamimerere handitseho 2004 kwa leta sivile ku murenge wacu ku kagari handitseho 2003 umupolisi bita Gahimbare niwe wambwiye ngo reka dufate ibya 2003 ngo biri mu budehe ku kagari ngo aribyo tujyana ngo ko ntuze kwa leta sivile babihindure ngo n'ubundi komufunga ntacyo byakumarira ndangije ayohereza umupolisi ajya kunoza ku murenge wa Rwamiko wacu yinginga leta sivile ngo abikoreshe aranga kugira ngo bigaragare bafashe icyo gipapuro cyo mu budehe bakijyana kwa leta sivile aracyanga barangije bakijyana kuri NIDA tugeze kuri NIDA baramfata bamaje kumfotora irangamuntu iriho 2003 akubwo kujyayo nari mperekejwe na admin wa Gasabo mperekejwe n'uwo mupolisi niyo ngaho kuri ubu ngubu urasaba iki kuri ubu ngubu cyane nsaba ni ubutabera polisi igiye kuvuga iki ugerageje kuvugisha bamwe mu bashinzwe discipline muri uyu rwego nagezeyo barangije barambwira ngo nzajya kumuregaho nshaka ngo imyaka y'ubukure yaruzuye kuko nyine nafashe intuzi irangamuntu yanjye umurenge waramfashije kugira ngo mbone igihe navukiye umurenge urangije umpa ibaruwa ijya kuri NIDA y'igihe navukiye ngeze kuri NIDA babintera mu maso mu gushaka kumenya amakuru y'amashira kinyoma twahamagaye uyu mupolisi ukirwa mu majwi acyumva imiterere y'iki kibazo aduha undi muntu w'umugore adusubiza muri aya magambo ndakumva neza narindi kukwibwira ariko mbona rero isukufa alo ndakumva neza cyane nani ndakumva nakubwiye ngo nitwa Remi Ngabonziza ndi umunyamakuru wa televiziyo BKN ndifuza kubavugisha ku kibazo cy'uwahoze ari umugore wawe mwabyaranye uvuga yuko utamufasha akavuga yuko wanamuteye inda ataruzuza imyaka y'ubukure ariko kugeza kuri ubu ngubu umunyamakuru ikibazo cy'uwo mudamu bariho baragisotiye ariko reka mvugane n'uturi kuvugana araza kubimbwira nawe nta kibazo ibi byaduteye guhita tuvugana n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera mu ijwi ryavuga ko kino kibazo akizi ngo ariko uyu mupolisi ko akaba yari we wamuteye inda yakagombye kwita ku uwo yateye inda ndetse n'uwo yabyaye Remi icya mbere ni uko uwo mugore twaravuganye ambwira ko afite ikibazo cy'umupolisi yabyaye nawe udatunga umwana
mubwira yuko nyine umuntu ubyaye umwana ugomba kwiye kumutunga. Se paraga cyangwa polisi itanga amabwiriza kugira ngo umupolisi nyine atunge umwana, umubwira inzira binyuramo yo ibintu byo kuvuga ko umwana afite se cyangwa afite nyina, uburyo bagomba kumunga. Hari amategeko abiteganya. Ntabwo yari yambwiye yuko bamuteye inda igihe kitaragera, kuko yageze no ku itaro rya polisi. Bavuganye yuko umupolisi uvuga yuko atarera umwana. Ndana kugira ngo niba mwarabyaranye itaragera ataragira imyaka byaba ari ikibazo. Ubwo icyo kibazo ni ikibazo kigomba gukora iperereza, bikemezwa n'iperereza amateka agakurikizwa. Murakoze. Mu gihe uyu mubyeyi n'umwana bakomeje gusaba gutabarwa ngo bitewe n'ubuzima butaboroheye, turacyakurikirana iby'iki kibazo, yaba muri sosiyete sivile ndetse n'abaharanira uburenganzira bw'umwana, ngo kubera yuko uyu mubyeyi yaje no gukorerwa ikarita ndangamuntu, ngo uyu mupolisi abifashijwemo n'umwe mu bayobozi b'akarere ka Gasabo, ariyo mpamvu iyi nkuru tuzakomeza kuyikurikirana tukamenye nimba uyu mwana na nyina barabashije gukemurirwa ikibazo cyabo cyangwa se barakomeje guterera agati mu ryinyo. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali. Kuri uyu wa mbere tariki 27 Werurwe, nibwo i Kigali hateraniye inama ihuriyemo ibigo bya leta, abikorera, imiryango mpuzamahanga. Iyi nama ikaba yigaga ku kibazo cy'imicungire y'ibiza. Aha harebwaga icyaba gitera ibiza ndetse no kureba uburyo cy'ibiza byakwirindwa. Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi Honorable Kayisire Marie Solange avuga ko gukumira ibiza bireba buri wese ndetse anagaruka kuri byinshi bijyanye n'inama. Inama irahuza abashakashatsi, aba impuguke, ibigo bya leta ariko n'iby'abikorera, imiryango mpuzamahanga, kugira ngo twige cyangwa twongere tuganire ku kibazo cy'imicungire y'ibiza. Gucunga ibiza rero birimo ingingo zinyuranye, zirimo kubimenya neza, ukureba impamvu zitera ibyo biza, tukiga uburyo dushobora kubikumira aho bishoboka, ariko n'ubutabazi iyo bibaye ngombwa, hanyuma ariko no kongera gukomeza twubaka igihugu kikomeza kuzamura ubudahangarwa kuri ibyo biza. Ni ibiganiro rero biri budufashe kuvanamo ingamba zihamye, ariko buri wese yumva uruhare rwe mu byo akora umunsi ku wundi. Ikindi ni uko impuguke zihuye ari nyinshi, tugenda twigiranaho aho byabaye, uko babyitwayemo, natwe tukabihuza n'ibyo dufite mu Rwanda, hanyuma no gushaka ubumenyi isumbuyeho, yaba mu by'ikoranabuhanga, yaba mu byo dusanzwe dukora mu bikorwa remezo n'ibindi, ariko no kubishyira muri planning, mu igenamigambi ry'igihugu, yaba igenamigambi y'igihe gito ariko n'irirambye, kugira ngo dukomeze twubake igihugu kizira ibiza ariko cyubaka n'ubudahangarwa kuri ibyo biza. Ahumale Mukarim, umuyobozi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibiribwa cyangwa PAMU, avuga ko PAMU ifatanyije n'umuryango w'abibumbye bitera ingabo mu bitugu minisiteri ishinzwe kurwanya ibiza, hagamijwe gushyira ingufu ku ngamba ziba zarashyizweho muri gahunda irambye yo kurwanya ibiza n'ibindi byose byahungabanya ubuzima bw'umuntu. Pamfatanyije n'umuryango w'abibumbye rero bitera ingabo mu bitugu minisiteri ishinzwe kurwanya ibiza, hagamijwe gushyira ingufu ku ngamba ziba zarashyizweho muri gahunda irambye yo kurwanya ibiza ndetse n'ibindi byose byahungabanya ubuzima bw'abantu. Muri ibi bikorwa kandi hanifashishwa imbaraga za minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Muri urwo rugamba rero harebwa cyane ibijyanye n'imihindagurikire y'ikirere, hagamijwe kurinda sosiyete. Muri uwo mujyo rero ni naho impande zavuzwe zifatanya mu guteza imbere ubuhinzi, kuko tubizi ko mu buhinzi tuba twiteguye ko ibiza bishobora kuza hakangirika byinshi. Aha rero usanga ariyo mpamvu dukorana cyane na minisiteri ifite mu nshingano kurwanya ibiza, kugira ngo duhangane n'ibiza kandi nibaza ko bigira imbaraga mu nzego zose, yaba izo ku rwego rwo hasi n'urwego rwisumbuye, iyo zabigize ibyazo.
Iyi nama ibaye mu gihe mu Rwanda akomeje kugwa imvura idasanzwe, bamwe mu baturage baba batuye mu manegeka, leta ikabashishikariza kuba bava muri aya manegeka bakazamuka mu midugudu kugira ngo ibi bibazo biterwa kenshi n'imvura baye babihunga hakiri kare. Nje ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.